bimeze bite bro? Mwana murabizi mwana umuntu aba yaguze mwana ngana na papa ari ahandi bro. Papa ari yaragiye mwana gusa turabyumuka turabipanga neza ahubwo yaniga se ntabwo wayiboneye yaniga ahubwo nawe niyo yaniga anagindi ya gahunda tukagirira amasaha ageze umuhanda nta n'umuntu n'umwe urimo Nganda namaho ashonje ntabwo ubizinda ze nguraza kugira ka kabisa wendo nanda gushaka nagira ngo utume araye kuri ne ujye kuzana phone aho nabona you say they why umuntu twamwita umuntu kujya ngo ubone amafaranga amutera kabisa ko byagenda gasaba hu ubona imanutse uno muhanda uramanuka wajyana hari ibitoki hari inzu nyine iri muri ibyo bitoki nuwagera ugende urebe umuhungu hari bita pato nyine uba ari we ubaza niwe afite iyo phone ayiguhe urangiza nyine utuyinzanye sibyo se girayo cyane amenya mudaheruta akamenya amaso yabaye neza agasigara nayisigaranye hawe mu damawe n'ubundi ufite icyaka cyane mwabonye gatambuka mu muhanda It was at this moment that he knew. Kare nta muntu uri mu muhanda nabona yabishe kabisa nta muntu uri mu muhanda He fucked up. Vajana tuwaje bro. Akuse abantu bamajanga tuye bakuvuga kwa tunera mwana abasore gutya mwana abantu ya niba uri mu kaza wo kukuze ndongo uzi tuyone se ni muri kunyushya nakare atoko Mbona musekera ari dushaka inzara twisha amana ndayageze nabi baravuga ngo inshuti z'ikigembo zabaye inshuti twari turi kumwe muri ari bagutumye iki aranyaramye telefone ndimo ndayikoresha ariko ndabura ndangije Arigiye bavuga ngo turi kumwe ariko ntabwo turi kumwe umugani ubaye wetu man bro tajya kagira wetu gusa tumutwanga emotional
Do you like what you see? They tell you before you know that Nigeria is ubundi muri make muri abo sinda kwa wewe niwe amakosa yose niwe wari ntabwo gina ibana I will soon beat someone's child. I will soon beat someone's child. How can you say that kind of thing from your mouth and tell somebody? And you are proud. Hello. wewe ndano kuteni It was at this moment that he knew. Hello. impamvu bamwanga nuko amba umutima nuko genda akana keza ndi marayika ukaba waragize hano gute uri marayika ndimo ndigiye. It was at this moment that he knew.